Kai umye ya kongera kubaho Uwiteka ni wowe ubizi Yesu ashimwe bene data inshuti z'umusaraba Nuko rero inkuru zatambutse Imana yerekanye ikirukana abasiriya bagatibirwe n'ibindi bazanye ishaka kugaburira abashonje ariko muri abo bashonje harimo ari mwamaze kurya abantu hanyuma rero yusomye mu bice birindwi umurongo wa 16 haranditse ngo Abisiraheli baraza binjira mu nkambi z'abanyasiriya barazisahura bityo ibiro 12 by'ifu cyangwa ibiro 24 by'ingano bigurwa igikoroto kimwe cy'ifeza nk'uko uhoraho yari yabivugiye mu muhanuzi Elisa ku mirongo ya 17 akavuga ngo umwami yari yategetse wa mugaba w'ingabo kujya kurinda irembo ry'umugi imbaga y'abantu rero irahanyukanyuka iramukandagira arapfa biba nk'uko Elisa yari yabivugiye yari yabivuze igihe umwami wa Isiraheli yamugendereraga koko rero Elisa yari yabwiye umwami ati ejo magingwa ya ku isoko rya Samaria ibiro 12 by'ifu na 24 by'ingano zitarahurwa zawe igikoroto kimwe ubwo nibwo rero umugaba w'ingabo yabazaga Elisa ati naho uhoraho yafungura amadirishya yo mu ijuru akabinyuzamo mbese ibyo byabaho Elisa aramubwira ngo bizabaho ubirebesha amaso ariko ntabwo uzabirya uko niko byagenze imbaga y'abantu baramunyukanyutse baramukandagira wa mugabo w'ingabo agwa ku irembo ry'umugi arapfa mu ijambo rimwe rero kwavugira hano nuko Imana yo ijambo ryayo ari rizima iri jambo ry'Imana dusoma ijambo ry'Imana ryanditse ntiravaho nyuguti n'imwe ni rizima Imana niyo kwizerwa no kubikora izabikora amagambo nzikumvise amagambo menshi y'Imana agusaba kwizera n'uyu mwanya ndavuze rero ngo izere iyi niyo mpamvu abantu b'Imana bakwiye guhaguruka bagahanura uko Imana itegetse abantu bakwiye kuvuga iby'Imana ishaka ubushake bw'Imana n'ukuri iby'Imana ishaka no gukiranuka iyi nkuru ya Elisa ufata umwanya kwitekerezaho nawe urebe inzara iri ku isi ureba amakuru ari kuvugwa urebe intambara ibiciro ku isoko biri kugurwa ibiryo bigurwa ariko nkubwire abantu bazabaho Imana ifite uko ibigenza ntabwo inafite gusa iby'abasiriya yewe wibuke ko Imana ifite n'ibiva mu ijuru wari uzi ko Imana yatekeye abayisiraheli igikoni cyayo kikava mu ijuru Imana igakora buffet bikaza bihiye urabona ahantu habaye ubukwe bakoze komanda y'umuntu uza kubagemurira ibiryo bakabona arabizanye atangiye kubagaburira ni nako Imana imeze Imana iracyafite ububasha wamenye ko Imana yatungishije Eliya imigati ihiye n'inyama bishyushye bikaza ku gihe Eliya akabirya imyaka yihishe yose muri kakagezi yihisheho ubwo si icyo gikoni Imana yari yakoreshaga igaburira Abisiraheli uruzi ko igifite Imana ishobora gutunga abantu bikuye mu ijuru itabikuye ku butaka Imana ishobora kugaburira abantu itabikuye aho imvura yaguye twe tuzi nyine ko imvura igwa kandi irakagwa ariko n'ubwitagwa taga Imana byayigora taga Imana yatubwira ngo ibuze uko ibigenza niyo mpamvu Imana nayibwiye ngo Mana ndi umwana wawe nzakwizera kandi nzakwiringira namaze kumenya ko Imana yabikura naho nasanzwe nzi Imana atunga abantu batagira akazi Imana atunga abantu bari mu nkambi Imana yabeshaho abantu bari bageze ahantu ho gupfa
n'ibimana yarahaye Eliya inyama n'umutsima tutaza aho yari ukuye igatungisha Abisiraheli manu irimo n'imiti ikajya ibaha amazi ikuye mu rutare ikabatwikira izuba ku manywa ku nijoro ikabacanira amatara ntibabyimba amaguru imyenda ntibasazireho urambuza kwizera Imana urinde nzayizera nzayiringira nzayihamya nzabivuga kandi nanjye ubwanjye mu buzima bwanjye nuko ntabonye aho mbyandika nagiye mbona Imana intabara ikantabara ntazi uko bigenze sirimwe sikabiri bituma ari umutima wanjye uwo matanyana nayo bigatuma ndyama ngasinzira mpora niringiye Imana naravuze ngo ubushobozi abera bafite bashobora kubaho no mu rupfu ntabwo nakwizera ko nzazuka ngo njye mu ijuru maze gupfa ndashobora no kwizera ko nabaho nkiri muri ubu buzima Imana ni provider wanjye ntabwo bafite bwo kubaho ntabwo bamfite bw'ibizambaho uko bizaba bisa n'imbaraga zabyo zibiri inyuma uwo twiringiye twizeye agarusha amaboko Imana iguha umugisha icyampa ngo nawe bikubere uko wizeye wewe ukora ibyaha ngo ubeho izere urebe uko kwiza kw'Imana kuzakurengera Imana ifite uko yabigenza kwinshi ntabwo inzira z'Imana zanditse hari nizasigaye zawe Imana iguha umugisha kugire neza amen. Urakoze guhemba imitima yacu.